body to body ntago ari massage byo ubusambanye mu buzi gute dutarukanye ndashaka kubinarukanye kandi kimarimo namwumva body to body babikora gute niyo body to body abantu bayatuye nimba rukuya badukanye nayo ubwo badukanye nayo ni ba bakobwa nababwiye nyine bindaka narayikoze wavuga ngo body to body ngo gutwara abagabo babandi ngiye nako ndu mwana wawe bambaye uri kumva aho nibuzwa mukora massage bambaye ubusa ngiye nako cirabirarura na muntu ukora muri massage utari ndaje bigana byacu ikaze mu bigana byanze zikomeza neza mu subscribe kuri RAGGY impand kumwe na G1 na karabo kimana ni imbere yanjye kwa gurutse kimana turacyakomeje karabo kimana reka nkubwire rero uno mugore uravuze ngo urumva wakomezanyije ni mugore uno uretse uno mukobwa uravuze ngo ndakumasa ugahita ugira gutya umukobwa se garamasa faki kagira gutya Mutsukarega, where are you giving for Moyan? Mutsukara Massa, Mutsukare, Gukare Mutire. I said, I'm a Kuramasa. I am a Kuramas. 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 I am a massage. Nicho bita steam. Nicho bita steam. Ariko byo aho karabira haba? Birahaba. Ariko njyewe ni massage médicale mutandukanye massage sobanurire gara abantu badukurike batazi médicale ni hari massage zigiye zitandukanye sibyo yigereza ku kabora massage zigiye zitandukanye hari massage izo nkorana izo kuvura nyina abantu bari paralyze barwaye imitsi imigongo n'abantu bashaka kwivura stress sibyo noneho ibyo bya massage body to body ntago ari massage ibyo gute dutarukanye ndashaka kubinarukanye kandi kimarimo namwumva body to body babikora gute niyo body to body abantu bayatuye nimba rukuya dura nimba rukuya badukanye nayo ubwo badukanye nayo ni ba bakobwa nababwiye nyine bindangamirwa sibyo babuze abakiriya ariko nabagabo barakabije sobanura ndakubaza sobanura body to body ni rekanye sobanura eyi sobanura ni mbeshya nje ntago ni to body ngo umukobwa umugabo ajya hasi nimba ari umukobwa urimo urakora massage umukobwa akajya hejuru ye jugu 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 bagakubana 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 ubwo ngo ni imibiri baba bakubana ahubwo nimba ingingo nazo ari ukuntu wenda imitsi tarega ngo barebe ukuntu bigenza si ntumbaze bamasana gute bari muri jugu we ngo babikubanaho ni uko ni uko umuntu yakwikubaho gurikiya Data abagore bacu abagore b'abanyarwanda kazi mumenye kwita ku bagabo banyu kugira ngo batabagira gute batabatwara abagabo dore babatwaye babamaze ngo ni body to body barababesha njye mwereza abagabo banyu kwa Serine kwa Serine Serine turamwizera gute nimba natari muri body to body ngwino mbwire ngwino hano ngwino hano ngwino baranse gatoya nta kibazo uranumwe mu bakobwa urumva bamenye ibyo mu mujyi wa Kigali urumva uremwe bakobwa basesengura kariya gakobwa ariko nitse basesengura bikagena neza umwe gakambaye kariya gakobwa ni keza nakabonye urumva wese ubuno no kiro kigari giye kuryo abagore bacu bagiye kudusesengurira bagiye kudusesengurira reka nakuzana gatebe reka namwe mwabagabo mwe kubatwa reka umva ngiye kubyambarabura Olivier tabuka gatoya Jay One Uretse gato zarane uranyisha wa kintu mutware umugabo tunagihagarara hano hari umuntu ngi ijambo rirambaza mwegere nta kibazo mwegere tuzaza guhererekanya gatoya ubwiraza kumfata kuri mike uranyumva neza ngo body to body urumva body to body urayizi Tuba turagara abakiriya bacu Serine turi muri showbiz ariko uyu Serine akora massage ntagari ukwikubanaho aragukuba fusaka igukozaho mani murakubana akagukoraho ahantu hose mani no kuri pusa agakoraho uri kumva mani nawe ukamukozaho dikici barayigukoreye ngo barayinkoreye ahubwo ngiye narayikoze urayikora mana urakaze narayikoze wavuga ngo body to body ngo gutwara abagabo babandi ngiye nago ndu mwana wawe nago wanyonyeje abana bacu barashize nago wigize inyonsa urambyaye nanye mbyaye ubyaye uri kumva ngenda nagweze bindeba aramasa iyo muri mu cyumba
muba muri abantu babiri urukumva iyo ukora massage uburyamana n'uwo muntu ubufite ubushobozi bwo kuba mwaryamana akakwishyura rero ngo uri gutumira Yesu se ni gutuma ugiye gukora massage kurgira bigitsina cy'umugabo kurgira bigitsina cy'umugabo utari wawe nunda kaza utari wawe gute bataye gukozamo ego mana none wari gushora wari gushora icare icare wari gushora abagabo babandi ngo abagabo bacu ngo bajye bazi wanyu ngo niho mukora massage beza nta busambanye kandi buziko mukora massage bambaye uri kumva ngo nibuziko mukora massage bambaye ubusa Chira birarura. Na muntu ukora muri massage utari ndaje. Na baraguswera. Akira. Akira ngaje. Ariko sawona. Ngena se wanza. Mfasheri. Massage yanje ni medicale itandukanye na ya ni ngo body to body sibyo. Aho buzaze ngo massage ya. Nako nzagwa akazi. Bazaze ngumbire. Usi massage nje mu sinkene akazi ko muri massage. Ntabwo ngiye nagwa akazi ko muri massage. Ukeneye kuma akazi kiki? Ushaka kahe? Nta nakamwe nshaka. Urarebye ubona nshaka akazi. Akirabira je. Akirabira nta akazi ngiye nshaka. Ariko ako no mu mama afite abakira benshi amuyoboka ko yakazi azikora massage ndanze. Ibyo nakanyo. Ari gukora massage. Nanyiraga akazi yaraje arakomeza. Massage medical. Uri kunyumva? None ngiye sauna njamo. Uri kumva? Ibirimo n'abagabo benshi. Uzi steam yaho none ko nirenze. Hano kuri jya nyuma hano noneho barashye kwa boss baragimpa ya musi ya tapi rouge hari massage hari na gym ya danje umva ngire na wanda karabo kwagize karabo yagize ubwo yatinye ariko mwa ariko ari kintu kibaye urumva muhunzu kuri kuri kuraryana karabo yahunzu kuri umva nagwa hunzu kuri karabo yahunzu kuri waguhunga utaguhunga along give a shit ariko karabo koko wahunzu kuri araje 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 uyu mukobwa rero akira ngo fashe karaho ke nagukunza mara ngukira nibiganiro byawe nacho okay genda kwemera rero byata ngagira gute ngagira gute ngagira gute je wina wicare wakoze umva rero nkubwire ngaho ngaho ngabagabo bose ntaho bashiriye siho bashiriye iwawe urumva ariho batazashirira wapi ahubwo nchaka bakiriye ushaka bakira nyine nkuko abandi babashaka ushaka bakira nkuko abandi babashaka babitandukanye nabo sauna yawe sirimo nyine ibyanze muri sauna yawe sauna yawe yitwa ngiki Serene TV Serene TV hari ngo no muri massage na bakini hajya gukorera sauna muri sauna massage angende biri serious tugiye no kujya mu kanya icara utagwa ni mugiye singonye ni sauna reka nkwere ntago nakubeshya kandi urabizi ko nkuba shakira birarura mwana umva we mbanze nkuraburiye ntago bindeba urikumva natwe twese tujya mu masauna uyu nguye impamvu ari kwibaraguza ngo sauna ngo yangiye ngo nitajyemo ngabagabo ngo biki wadaya umuslimu ntago ngo ari muri mwezi na mazani none se kuri kuvuga amagambo mabi kandi nanjye ndi muri mwezi na mazani na magambo mabi ako na kibazo gusa none umukobwa none umukobwa avanye mu masengesho yo muri gusenga gute none umukobwa avanye mihanda umukobwa witwa Jackie ubiye yumvise jamba yisha umva rero mbaze ahita yiruka je ni twahisha sibyo niba unanze oya ije ayisha ari kare natwika sibyo niba unanze karabo waranze pe ajya na pro wing karakira ndanabigushimiye na mama ndagira mubwire n'abantu ayisha ibinakora kuri iki gena ngo mbaze umutima mu ariko kuvuga ngo zabagabo bose bazaze muri sauna yiwawe muri sauna yiwawe se na buza ubabaye abagabo bazima se bajye muri sauna bose nabapfu huye nyine ntago ari abapfu oya nimuka dutwarira abagabo nanjye niba ari ibyo ngo batwara abagabo ngo babe nimuka dutwara abantu mu mafilimi ahubwo mwebwe nimuka dutwarira abagabo ntago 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 serene TV urumva abo yahaye akazi abagabo abakozi bawe abo yahaye akazi kandi nawe ikindi ari guhamagara ngo abagabo bose ngo mujye muzi wanjye ngo bazime nafuza abagabo mvuga abagore mvuga abana n'abakobwa muri rusange n'abasore bose bazanyoboke ubishaka azajya utabishaka ako ibintu byo guhamagara ngo mwese aka n'abagabo bose n'abagore bose namwe mwese mwandika nyine cyangwa ntitaye
Wowe siyaka. Ngo namutanye gufatana n'umugore. Ngo nzakuraburiye nawe gashino kanyo. Ukumva? Bamwangu muzaza. Ariko mfite ikibazo uri umugore, uri umugabo. Nako uruma. Esabona, urabona nyarahagaze. Insha. Wowe giye kunyara. Unyarume zivanze bite? Jivanze gute mugore? Jivanze bite? Cyari. Ye nago ndi muri prank. Abashura. Nago ndi muri prank. We said, can I go to the prank? So busy, I know you have evidence. Baba, you know, look at you now. Going down to the prank. I got to say, after that time, I'm going to go to the nabo barasobanutse barabizi cyane barabizi baza no kuri channel yawe twa Serene TV yo kuri subscribe baza no kukureba urumva bajya mu masaha cy'inyendaro Yesu yes yes karo muzungu no munyarwanda urafungura ryari bafungura sa cyawe insa ku zamana ariko rata ari Aisha uzamusura simwagize Aisha uzamusura ku masaha uzituma makuru ibyo wabonye uzansure mu mase uzutanga makuru mu mase umugabo amasa umugore sibyo umugore akamasa umugabo aba hakora nibo nzaza gutangira kugera Aisha nibo nzavugiraho umva rata kara ujumba barira umva mbanze mubwira uyu mugore ashobora kwazinga ibintu turimo ni prank nazahaza kigira batanye nahanya nkitonga nyana gwino nkubwira icara hano wenda muhinduranye ariko se ko muhinduranye basi ngiye gira icyo mu umva rata siya abantu oya umva muri gahunda hanyu jewe ngiye nsobanurira abantu na siporo abantu bose bitiranwa siporo oya nabagabo nyene dushaka gusobanura ibintu rata bikajya dushaka gusobanura ibiki massage yo kugira massage itari yukuri none aka ngubwire ngano ubugiye n'ubugiye bye ngenda wanzanye ngayicaza ngenda wanzanye uri mwihorere uyu nguyu uranyicaza wane ngiye kivugize nyamirambo mumena uranyicaza wanzanye oya ariko abasanga ari umugabo wenda uvuga ati urabona ngo nguyu harya agire ngaruka arumva ku mugabo cyo ku muhungu bateretana akajyana bakamumasa bikajya bamujyanye eyo ni bamwe di nihangane ntabwo twese turi bamwe oya Aisha ndamuzi nagaba amaseze bose ari bamwe umva rero mubwire haraba amaseze bafite Yesu n'abadafite ufite umugabo ni Yesu na wundi ntabwo ufite umugabo ni Yesu oya ati acera tubonane mu kanya karaho k'Imana nakubwiye ko buri wese afite ijwi buri wese afite ijwi rye mbo Aisha rero yango umuntu umuvugira buri wese afite ijwi rye ariko kuri ndi ruhande Aisha yango umuntu umuvugira wenda tuvuge no kwenda wenda ari speech akoresha wenda sa nziza ari tukirumva ariko mu rundi ruhande umuntu wese umva ko massage urumva na sauna basambanira nibyo naje kandi nanjye amakuru naguha kandi nanjye amakuru naguha kandi tuganire ariko uyu nguyu nibyo yaje nibyo naje gusobanura nibyo nanjye nanima namubwiye ngo tuganire nanjye urumva ubuhamya naguha umuntu arifata urumva agafata nk'umukobwa yabuze adashaka kwishyura rogi akajya muri sauna urumva bakagenda bakiyuka bakajya koga sibyo muri dushe he so kuri sauna nta muntu umuga ngo kuki ujyanye na kanaka nta n'uvuga ngo gucya na gutya bageramo hagati urumva ni ibintu byoroshye abatukurikiye muri bo murabyumva so busambanye karabo ariko naga karabo so busambanye iyo ujyanye n'umuntu utamugore wawe mugasambana muri dushe so busambanye kandi none n'itara rya sauna urumva naryo ntabwo rero ririmo ngo riraka nirya kera bari. Yewe rero uzimpamvu ndimo ndimenda kugira. Uzimpamvu isyaka. Hano turi muri Shop Entertainment. Ngiye mbivuzeho ndabizi ko inzego zahita zikinjira. Ni ukuri ku Imana. Ariko zigomba kubyinjiramo. Zigakuramo bari abantu, sibyo? Nibo bari gusenya ingo z'abantu. Umva, nge ninze kubivugaho cyane kugira ngo atagire umuntu uvuga ngo karabo ngo yaje kwitwicira kazi. Bagomba kubijyamo. Cyokora nimbona byarenze inkombe. Cyane byabaye too much. Ati yabagomba kubijyamo kugira kubera ari abantu bari kumugara kubera. Ahubwo ashake Serine bamugane. Usiko bashobora kugira ku masa bikarangira ntuzongere gukorera inshingano zawe z'urugo. Warubizi ukamugarira muri massage ahubwo bagomba kubijyamo rwose ni ubufugizi bajye bashaka abantu babyize. Bajye bajya hose mu masaha unababaza abantu ko babyize byanyaye. Ahubwo akurikirane Serine. Umukeneye yajye kuri televiziyo ye yitwa Serine TV. Kuri subscribe hanyuma muhamagare. Muhamagare icyane. Nimero zari kangahe? 07 8. Utarazivuga. Serine ni umugeraho.
nabakazara body to body nibiki sha nta ni uzamamagara kuri 078 2305 cha zero karindwi umunani kabiri kabiri gatanu tatu kabiri cumi n'umunani ako nzagusura uzansure nemera muri kino kiganiro kuri Raggy impako nzazuka ama promotion karabo karabo uzamerekeze karabo we ni karibu nanjye baguye kuri hariya ariko abakobwa ubwenge bwe bwaje karabo ko yabonye asundi bari abagiye baza mu kazi bambaye neza bagiye no kwambara ari mu kabari simu kabari kisoboko ko no mu mama no mu kop mana ndabona ngomba kujya nsengera abantu twose turagara twose turimo kugaragara ndebera eh nani myaka vena wera tukira Serine nyemera kuri Raggy impako nzaza ngiye ukama promotion na kamera yanyu nzakwamamariza ariko ni umwanda mwabagabo kujya gusambanira muri sauna ni umwanda pe si umwanda ngiye nako byanambaho umvundi ariko ngwino tubwire nibakishishwe yaratekeza gera muri sauna ngo basambanira ariko se muri buriya bushyuhe nzabibabwira rata nzababwira ukuri ariko Serine nzagusura uzansure pe uzansure ku koreraga na hehe kimihuru wenda kubonye uzansure hano haruguru yanjye afite ukuntu hafi hafi mu myembe hafi yo hehe bamuye cyangwa musi arimara nagutse hariya musi kigo cyangwa ehe pfa ya Rwanda Revenue Mission n'amahoro na zasira yego eh sauna se singuye uyikora ngiye nkora massage medicale na harya massage na sauna biratandukanye biratandukanye ari massage na sauna sauna no kwiyuka ariko ni umwanda mwana ni umwanda pe bazo bushobaga bara n'undi bushobora ni umwanda ari mpamvu ngo bakora haraturika nyine haraki niyo mpamvu ubona abana b'iki gihe muri kurwaragurika za kanseri ibintu bidashinga niyo mpamvu muri kurwaragurika mwirinde cyane rero muri sauna ntago bakoreramo biriya bintu muri sauna umuntu abagiye kuruhuka sibyo mukabyitiranya abagabo basobanutse bafite igitinyiro n'icyubahiro mukiyubahuka mukajya fata umwana mujye ahantu habigenewe mwote nimurangiza mujye bakana buratse gato umwana Kato umwana nyine uwo mwana yazanye muri sauna yamujyana fata umwana umutandikane aho harimo akana umujyana ahantu habigenewe apana muri sauna navuze ntagavuze babana b'impinja oya ntago mvuze impinja yaba umukecuru yaba umugore yaba iki fata umwana icyuki gitambika aho kugira ngo mugutambikane oya abamo igitaro bari bande heza umusore Sera zamutambikana nyine bahe. Ariko ntumubona. Uyu nguyu. Ariko se kare. Uyu nguyu afite ubushagarira nta. Ahubwo unsengere Imana nyine itabara u Rwanda. Izaba umugabo. Umugabo oya. Ari nacyo bitwaye kandi umukobwa. Eh nabwo ntacyo bitwaye. Oya ntacyo bitwaye no umukobwa. Umuntu ashaka kubona wena kuri munini urumva kavuga tura no umuntu w'umugabo. Nako no no. Sibyo no mu mama. Nta wangariri. Kandi bagasafite imyaka 22. Imana isago no umugabo. Nibyo nkwifuriza. Saba umwana wa perezida wa Kenya ko yemo bamusengera ati avuga ati ndashaka umugabo barabuze turi dolari iyi abagabo muri kigi nago boroshye kubona karabo k'Imana turashoje n'iki reka dusoze n'iki kintu barenzaho ndetse nagira ikintu yarenzaho hanyuma tukomereze bagenda kuri siyaka n'abagenda kuri channel yitwa Kumurongo TV kuri subscribe Kumurongo ngiye cyo nabwira rero abantu mukunda karabo k'Imana fate nimero zanje mujye munsi kuri 0785 6 5 7 8 5 7 8 uyu mwaka rero mfite na channel yitwa gute akarabo k'Imana TV ariko hajya hindirimba gusa ari indirimbo y'ubukwe cyashya mfite y'ubukwe oya ni indirimbo nahimbiye abageni bajya mamamagara mu madam araho eh metri he nayo ntago geye kuberako imeta wapi ntago bivuze ko muci inyuma urakoze cyane uzamukimbere tayangira ku mutima uragora mukimbere imeta yangira azamukunde nakoze iteka ryose nakoze cyane mwe mwese mumukurikiye Raggy Impaya nitwa ishyaka manager cyangwa data n'amabanyise utuje ishyaka manager kira abantu barwaye barwariye mu rugo babuze ubufasha bwo guhaguruka kugenda kubaganiriza Serine arahari muzamuhamagare Huh?